ibyo bihaha hari umuganga wambwiye kandi abaganga baga bambwira iyo nkubwiye ngo abadokteri na abadoktera sinzi niba mujya mwumve university twa Harvard Harvard University abo nibo bajya kwigisha abanyeshuri bawe nibo bambwiraga ngo uri murati igihe muri mubiki ariko nkakomeza kuri ya mana nkayihagararaho ya mana yashoboye iby'abahanga bananiwe narayibonye twarasenze umushumba yarasenze imana ikora ibitangaza hari umudokteri wambwiye ngo ibyo bihango ntibizabaho arambwira ati hari umuntu ukomeye cyane mu Rwanda ushoboye uzi gusenga ndashaka kuguhuza nawe ndamubwira nti nta kibazo noneho ngiye kubona mbona nyoherereje nimero za pastor Ernest nuko ndamuhamagara turavugana ariko mbere yo kuvugana nawe umubyeyi wanjye yarameze nabi cyane niyo mbabwiye ngo yarameze nabi yari ku muryango w'urupfu yari muri koma yari afite imashini isunika oxygene mu bihaha yararwaye covid ibihaha bye byari byarabaye byari byarangiritse ntago byakoraga ariko kubera ko ari mu bitaro bikomeye cyane barafite imashini zisunika oxygene akaba hari patariwe mu byukuri ibitaro yararimo ni ibitaro bikomeye cyane muri Amerika abantu benshi batekereje Amerika ubuganga bwaho bumva bukomeye ariko none iyo bigeze muri Boston aho yarari na ahantu hakomeye pe na ahantu bakora amarosherishe na ahantu niho imiti ivumburirwa ibintu byose niho bihera nukuvuga ngo abaganga yarafite abaganga bakomeye kandi bazi ubwenge cyane ku isi ariko nabo ubwabo byari byabayobeye barambwira bati mbere yuko mvugana n'umushumba wacu hari umuganga umwe yarampamagara ambwira nabi arambwira ngo ndimo ndatigiye ngo umubyeyi wawe ntagazabaho umubyeyi wawe ariho kubera ko ari ku mashini irimo gusunika oxygene mu bihaha bye umubyeyi wawe ariho kubera ko hari imiti turimo kumuha irimo gutuma umutima ukomeza gutera umubyeyi wawe ariho kubera ko hari imashini irimo kuyungurura amaraso ye ariko ibi ntago azabihoraho ugomba kumureka akagenda arababaye kandi ntazabaho umubyeyi wawe ni mukuru ntago afite imbaraga zo gukomeza kurwana ariko hari umugabo nizeye witwa Yesu hari umugabo nizeye namushubije ijambo yarazi ko agiye kuntera ubwoba kubera ko ari umuganga ukomeye cyane muri kiriya gihugu kandi bubaha ndamubwi arambwira ngo mu rurimi rw'icyongereza yaravuze ngo I'm going to write in your mother's chart that she will never survive that you think you are imagining that she will survive but she won't mu byukuri ikintu yavugaga ko ngo ndimo ndi imagine ibintu ndimo gutekereza ni ibintu bidafite agaciro ngo agiye kubyandika mu ifishi ya mama wanjye ngo ko ngo ndimo kwibaza ko azabaho ariko ngo ntazabaho nahise amubwira ni my imagination will become a reality in Jesus name amen uko nibaza bizaba reality ni my mother will get out of that hospital alive ndavuga nti mama azava muri ibyo bitaro ari muzima kandi koko imana yarabikoze amen ariko maze kubivuga akantu kako bakakaza karaza nta kundi kubera ko nabonaga kuntu ameza ari muri koma mu byukuri ubuzima bwe bwararangiye n'imashini zimubeshejeho izimushyiramo ibyo kurya izimushyiramo oxygene izituma umutima utahagarara mu byukuri yari yagiye noneho hashize nk'isaha nibwo navuganye n'umushumba nibwo bwa mbere nari mvuganye nawe nuko mubwira uko ibintu bimeze arangije arambwira ati nyohereza ifoto ya mama wawe ahantu twari tuziranye nta hantu yaranze nta hantu yarazi mama ifoto ndayimwoherereza arangije asengeye mama mu buryo bukomeye arambwira ngo izere ngo mama we nta kintu azaba noneho nkavuga ariko si no muntu aravuga ngo mama nta cyo azaba azi ukuntu ameze nkamusobanurira ngo mama ameze nabi
ngw'Imana yanjye nizera ntabwo izankoza isoni ngo komeza wizere yasengeye mama aramusengera cyane noneho nanjye anyigisha kwizera kwivu icyo gihe nanjye ukwizera kwanjye kwarazamutse uno mushumba wacu ntago nari imuzi ariko nageragaho ari nka nijoro mu gicuku nkumva kwizera kuragiye nkumva gahinda karaje nkafata telefone ndi muri Amerika ndyamye muri Amerika ngahamagara mu Rwanda akayifata aho yari hose yarayifataga agasengera mama noneho bigezaho baza no kumurushya rwo kujya kumusura aho yarari aho ngaho muri Boston ngeze mu bitaro naramubonye nenda nkokwe kubita hazi agahinda karanyica nkareba mama wanje wari ukomeye utararwaraga namureba ari ku muryango w'urupfu birandenga nabwo mpamagara umushumba wacu noneho mushyira ku gutwi kwa mama ngo amusengere aramusengera noneho mbona mama atangiye gusa nkaha muvinga ho gakeye haleluya ariko hashize umwanya umwanza ashaka kuntera ubwoba ho gatoye ashaka kuntera ubwoba ho gato no ntumutima wa mama utangira gutera nabo ushaka guhagarara ngo noneho birangire ariko nkibuka ijambo mushumba yambwiye nkibuka amasengesho yadusengeye abari yo mpagararaho mpagarara kuri ayo masengesho tugize amahirwe nyine umutima urongera uba muzima urongera ukora neza mfite byinshi byo kuvuga ariko ndashimira Imana yadufashije byageze aho ngaho mama arakanguka byafashe igihe nk'ayo bya mpamagara umushumba ntariko none byanze ntarimo gukanguka gukomeza wizere ngo zakanguka yehe ngo zakanguka arabinyemeza ko zakanguka ndavuga ntuno muntu ibyo avuga arabizi uno muntu ibyo avuga arabizi kubera ko ntakuntu yafata reputation ye ngo ayishyire hariya avuge ngo ibintu bizaba kandi koko atabibona ko bitazaba yambaye hafi aba hafi y'umuryango wanjye umuryango wanjye uzi cyane mushumba wacu mama aramukunda cyane nubwo batarahura ariko aramukunda cyane kandi azaza no kumusura mwaka utahazaza kandi abashimira cyane kubera ko yambwiraga yuko na nitorero nyine risenga hari abinginzi mwarakoze cyane mama yaje kubaho umunsi umwe afungura amaso arakanguka za organe ze zari zirimo mu byukuri zari zarapfuye zirongera zibaho agenda amererwa neza umunsi umwe byandi nabwiye wa mu docteur nti mama zava muri ibyo bitaro ari muzima ibitaro yabisohotse mwari muzima barashima Imana ndashimira Imana ariko ndashimira n'uno mushumba wacu Imana ikoresha kandi akabyemera nta ntibaze ngo se bigenze gutya oya yambaye hafi aba hafi y'umuryango wacu atatuzi atuba hafi bwo nibyo nashakaga gushimira ntabwo nshaka gufata umwanya munini avuga byinshi ariko ndagira ngo mpe n'umwanya n'abandi kugira ngo baze kuvuga ndabashimira cyane mushumba ndasengera umuryango wanyu cyane mufasha wawe abana bawe Imana ngo ibahe umugisha ibuzuzeho blessings nyinshi cyane ibahe ibyo mwifuza byose murakoze mama yarakize ubu ni muzima mama ni muzima aragenda aratambuka ibyo bihaha hari umuganga wambwe kandi abaganga baga bambwira iyo nkubwiye ngo abadokteri na abadoktera sinzi niba mbye mwumve university twa Harvard University abo nibo bajya kwigisha abanyeshuri bawe nibo bambwiraga ngo uri murati igihe uri mu biki ariko nkakomeza kuri ya mana nkayihagararaho ya mana yashoboye iby'abahanga bananiwe narayibonye twarasenze umushumba yarasenze Imana ikora ibitangaza umudokteri wambwiye ngo ibyo bihango ntibizabaho ngo niyo yabaho mama ngo yabaho ku mashini kubera ko hari abantu babaho ku mashini imyaka n'imyaka ariko nta buzima afite ngo niyo yabaho n'imashini nyine izagituma ahumeka uzi ko namubwiye ntoya mama ntabwo azaba ku mashini Imana imurema ntabwo yamuremye ku mashini
ndambwira ni ibyo bihaha bizakira cyangwa se Imana ishyiremo ibindi ariko ntabwo izabikora mu wundi muntu izabikora y'ubwayo kandi ko Imana yarabikoze Imana yakoze ibitangaza zampyiko zari zararekeye aho gukora zirakora ubu nta kibazo ibintu byose birongera bisubira mu buryo Imana ishimwe cyane Imana iriho Imana arayibonye ya murakoze nago ababwiye uburwayi yararwaye bose barabuze ya yari yahuye na kiriya kibazo nyine cya covid twese twahuye nacyo muri mu kwisi yose ariko ikimomerera nabi ya Imana iguhe umugisha amen habwo umugisha n'umwami Yesu namashimwe y'Imana tuba turimo dutambutsa mbwirira umuntu mwicaranye ngo satani nagutera ubwoba Imana nifite ijambo rya nyuma kuri wowe murasabwa kwizera